Maze ku munsi w'amavuko w'imyaka 70, ku myaka yari amaze kuzuza, yanzura kwifata neza uwo munsi, akisohokana. Ataho nabereye, reka nanjye bwa mbere mu mateka nisohokane, kandi uyu munsi sinisondeka. Umukecuru nibwo afashe umwanzuro, aragenda ajya muri hoteli ihenze koko. Yumvaga ku myaka 70 y'amavuko amaze ku isi, yumvaga afite byinshi byo kwishimira ko yagezeho. Umukecuru afata varizi ye, ashyiramo utuntu duto duto yumvaga ari buze kugendera mu rugendo, aragenda. Mu by'ukuri ntiyari agiye muri vakansi, yewe ntiyari bunasohoke mu gihugu. Icyo we yumvaga ashaka kwari ukwizihiza anniversaire ye ahantu heza cyane mu ijoro. Rero ubwo ngubwo, ubwo umukecuru ari muri hoteli ihenze, ubwo ari guhamagara abana be, abuzukuru, barishimye cyane muri hoteli nijoro. Akongera agahamagara inshuti n'abavandimwe, ibitwenge byamwisha, yumiwe. Ahindukira akibona mu birahure bine, yahagarara mu birahure akabona piscine, akabona ibintu byose ni byiza, douche nayo iri mu birahure gusa, imwegereye, amazi ashyushye, akonje, namwegereye, byose birimo. Yari hoteli ihenze cyane, five star, yujuje buri kimwe cyose. Umukecuru ijoro riguye rero araryama. Bukeye mu gitondo, umukecuru yagombaga kubyuka ataha, agasubira iwe mu rugo. Icyo ashaka n'ubundi yari yakibonye, umunsi w'amavuko yari yawishije neza nk'uko yabishakaga. Arangije kwitunganya, yagombaga kubanza kwishyura mbere yo gusohoka muri hoteli. Akubise amaso bill, fagitire, yarumiwe. Umukecuru yarebye kuri fagitire asanga agomba kwishyura 150,000 by'idolari. Umukecuru abaza umuzaniye fagitire ati: "None ko munyishyiza menshi, ko munyishyiza menshi cyane? Yego ndabyumva ni hoteli nziza cyane, ariko nanone icyumba ntabwo gikwiriye 150,000 by'idolari mu ijoro rimwe, nta n'ifunguro rya mu gitondo nafashe." Uwishyiza nawe ati: "Umukecuru, ni 150,000, breakfast nayo yari irimo muri ayo mafaranga, ahubwo sinzi impamvu utayifashe." Umukecuru amubera ibamba rwose, ati: "Mpamagara manager ahangaha." Manager ubwo ngubwo araza. Umukecuru arongera ati: "Ni gute munyishyuza 150,000 hejuru y'ijoro rimwe namazemo ahangaha nta na breakfast?" Manager wari sérieux cyane, ubona rwose ahagaze neza cyane ku byo asobanura, ati: "Mukecuru, harimo piscine, dufite salle nziza iberamo inama, dufite inzu z'imyidagaduro, dufite umuziki, hari comedy, aho hose umukiriya aba yemerewe kuhajya akahakoresha uko ashaka. Rero ibyo byose ku 150,000 ntabwo ari amafaranga menshi pe." Mukecuru ati: "Ariko wose ntabwo nakoresheje, sinzi impamvu rero mwanyishyuza ibintu ntanakoresheje, sinzi impamvu mwanyishyuza henshi kandi n'ahandi nagiye uretse mu cyumba narayemo." Manager ati: "Ibyo byose ariko byari bihari, wakabaye wabikoresheje." Manager akomeza gusobanura ati: "Hano hari abanyamuziki b'ibyamamare bakomeye bakunzwe mu gihugu, dufite abanyabumaji bakomeye bakora ibitangaza, dufite buri kimwe cyose." Umukecuru aterega: "Ibyo byose ndabyumva kandi ni na byiza, ariko ntimwabinyishyuza kuko ntabyo nakoresheje ibyo bitaramo byanyu." Manager ati: "Biba bihari, wakabaye wabigiyemo." Manager ntabwo atagize ngo yumvishe umukecuru uko gahunda imeze, ukuntu agomba kwishyura, ukuntu koko ayo mafaranga bikwiriye, ukuntu yakabaye yabikoresheje byose. Umukecuru nawe akomeza gutsimbara, avuga yuko ntabyo yakoresheje, bityo ntabyo ari bwishyure. Hashize akanya, umukecuru abona ntabwo akwiye gukomeza gupfusha umwuka w'ubusa no guta igihe cye, yemera gusinya sheke. Umukecuru arasinya sheke, ayihereza manager. Manager arebye amafaranga umukecuru amwishyuye, arumirwa, agwa mu kantu. Manager ati: "None mukecuru, ko wishyuye 50,000 gusa kandi twakubwiye 150,000?" Umukecuru nawe ati: "Yego nibyo koko nishyuye 50,000, kuko nanjye naguciye 100,000 byo kuba waryamanye nanjye iri joro. Ubwo rero 50,000 nishyuye, kongera iryo jana naguciye ryo kuko twaryamanye, ndakeka 150,000 washakaga byuzuye." Manager n'abakozi barumiwe, batangarira icyarimwe. Abakozi bari barebera manager icyarimwe bumiwe. Manager nawe agwa muri koma, ati: "Njyewe naryamanye nawe? Naryamanye nawe ntimwigeze menya n'aho waraye?" Umukecuru ati: "Nanjye rero nari mpari, wakabaye waje." Nyuma y'icyo gisubizo, manager nta kindi yarengejeho. Inkuru yigisha. Iyi nkuru ushobora kuyumva nk'isekeje pe, ariko irimo isomo rikomeye cyane. Niba ari ubutumwa ushaka gutanga, ba clear, bisobanure neza icyo ushaka kuvuga cyumvikane. Wikumva yuko mugenzi wawe buze kwimagina yuko yimagina ibyo ushaka kumubwira, kuko ashobora kucyumva uko kitari kiri. Ikibazo cyabaye ahangaha manager na mukecuru nicyo mu Cyongereza bita misunderstanding, hahandi mugenzi wawe yumva ikintu mu buryo butandukanye n'uburyo wakivuzemo. Nyiri hoteli yaza gusobanukirwa neza, ndetse agasobanura neza yuko 150,000 umukecuru yishyuye ahangaha harimo biriya byose, ibi byose ntabwo byari buze kuba ngo bigende kuri akoze. Ngayo nguko rero, njye nitwaga Dike Rodi, iyi ni inkuru yigisha. Mukomeze kugubwa neza.